Uraneza nshuti bavandimwe bakunze ibiganiro bya Mukirambi TV1 ikaze kubana natwe mu biganiro twateguriye umunsi kundi ikaze munyamakuru ni Faustin Byiringiro uyu munsi twasengeye mu itorero rya Goshene ibarizwa mu majaruguru ya karere ka Minembwe secteur Itumbwe territoire Mwenga muri Methodiste Libre cyangwa se Methodiste Huru mu misozi miremire ya Minembwe itorero cyangwa se rikanisa rigize imyaka myinshi batabona ibikoresho by'ikanisa bityo uyu munsi barafite igiterane cyo gushima Imana bakabyinira Uwiteka nyuma y'uko rero umwe mu bana babo uri muri diaspora cyangwa se muri Leta Zunze za Amerika byishimo yabatabaye akabagira neza akabagurira amastrima mabafre ndetse n'ibindi bitandukanye mixel kugira ngo barangurure amajwi batambira Imana bayishima ndetse banayisenga cyane cyane bakomeje kuyereka imirimo ikomeje kubakorera mu karere k'imisozi miremire ya Minembwe nyuma y'imyaka itanu baciyemo mu ntambara uyu munsi abakristo bakoranye ikiganiro mu Kirambi TV1 maze berekana amashimwe ndetse bagira n'icyo basaba urubyiruko rw'akarere k'imisozi miremire ya Minembwe ari hanze y'igihugu cya Congo kwibuka iwabo nyuma y'uko ababyeyi bahuye n'ibibazo by'intambara bakanyagwa amatungo bityo bakongera kandi bagasubira hasi mu bukene batari bisanzwemo nako batari basanzwemo ibi byatumye mu Kirambi TV1 kwegera abakristo ba Goshene kugira ngo bakomeze batuganirize uburyo bishimiye bino bikoresho ndetse cyane cyane banasaba urubyiruko n'abandi batandukanye bari hanze y'igihugu cya Congo gukomeza gutekereza akarere k'imisozi miremire ya Minembwe si twe twenyine ahubwo n'abandi basore bayandi makanisa y'akarere ka Minembwe ni byiza kugira ngo bibuke ababyeyi biwabo ndere kuko abari bafite za synthetizer cyangwa se ibyuma bitanguruza amajwi mu makanisa byahiriye mu mazu mu makanisa yagiye bumugwa n'inyeshamba za Mayimayi zifatikanije na Red Tabara mu mihana itandukanye y'akarere k'imisozi miremire ya Minembwe ndore twagane nabo ikiganiro batugejeje neza kuko ibintu kuhiga umugambi nduhigure uza birutwa no kutuhiga ariko uyu mwene data Imana yamubwiriye neza umugambi yahize akawuhigura twishimye kandi iki ni igikorwa cy'intangarugero n'abatarakora uku n'abarababwiye ngo nibakore hari ibintu biza bivuga byonyine ibi bintu byonyine akoze ku mugaragaro abantu bose be babibona uku n'abatarabikora nabo bagiye gufatira mu mugambi nicyo bituma uyu mwene data Imana yagiriye neza ikamusohoreza uyu mugambi wiwe tumusabye umugisha mu marongo yiwe kandi si wo bagiye muri Amerika mbere bavuze yuko ndetse ataragira n'umwaka ageze muri kiriya gihugu bavuze ko yagiye bari mu kwezi k'umunani ukundi k'umunani ntitukuragera ariko ni murebe ibintu Imana ikeri mukoresheje buryo umugambi mwiza Imana izi ufinanse iyo wagize igitekerezo cyiza cyo tugira amazina yawe ndetse tubwiye n'umuhana dutuyemo amazina yawe nitwa Ndabaramiye Amo umwe mu bayobozi b'itorero ryacu rya paruwasi Goshene uyu munsi mufite umunsi w'ibyishimo aho mwabonye amayesitirima cyangwa se ibikoresho by'ikanisa mwarimugize iminsi musenga Imana ngo izabafashe niki muvuga ku bagira neza aba batabaye uyu munsi yego ni ugushima tubanje gushimira Imana kuko yabashije gufasha nyine bariya basore mu migambi yabo yose bakaba basohoje uyu munsi ibyo batekereje n'ibyo bagambiriye rero icyo dukoze ni ukumushimira dushimiye umwana wacu byishimo bivuye ku mutima hamwe n'umuryango wiwe umudamu n'abana biwe turavuze ngo Imana imuheze umugisha ubundi kandi nanone tumusaba ko akomeza kudutekerezaho cyangwa se gutekereza itorero ry'Imana kuko ni umurimo w'Imana hayakora kandi ataretse nanone no gukomeza gusensibilize bariya basore bandi bacu
bari muri biya bihugu nyine bitandukanye mu migabane y'isi kugira ngo bahindukire bose bafashe itorero ryacu rya gushenye ubundi kandi tukaba twakiriye iyi mpano y'umwana wacu yatwoherereje tukaba twishimye cyane tukaba tuguwe neza turanezerewe cyane tukaba tumwifurije umugisha w'Imana urugo rwiwe ugore n'abana no mu bikorwa byiwe rusange akora Imana ikomeza ibigwize ibya yaguke mu byo agambiriye azose gukora yego hanyuma ndi kumwe n'abagore batatu twasanze hano kuri Gitavi Gitavi ni umuhana uri mu majyaruguru y'akarere ka Minembwe secteur Itombwe muri twitwa Remwenga ndi kumwe n'abagore batatu twasanze ku ikanisa basohotse barava mu ikanisa kuririmbira Imana gusirimbira Imana hanyuma uyu munsi wabimeze gute Si bintu uyu munsi twanezerewe twiriwe dutamba turatamba hari umuhungu witwa Byishimo yatwehereje bafure twatambye umuntu agatamba bakecuru batari bagisohoka inzu babashije gutamba twishimye cyane twanezerewe rero reka tubabwire hejuru y'abasore bataba babasha gukora imirimo mu karere kabo muri bazike ariko si ubundi aba basore icyatunye batibuka itorero ry'iwabo niki cya cyane tubarebera ku wabo wakoze imirimo itangaje ariko si ubundi abasore bagiye mu mahanga bakaba bafite imirimo babakora ariko batibuka imisozi miremire iwabo kandi twarahuye n'ibibazo tugahura n'intambara inka zikanyagwa ibintu bikagenda abantu bagapfa abandi abasigaye kuko ise mutaduteza imbere mu minsi turimo y'iki gihe twebwe tutagifite amatungo cyangwa se ubushobozi niki muri gutekereza mudashobora kutwibuka no kudufasha hanyuma niki kindi mushobora kubwira cyane cyane nkuko uwo mugenzi wawe yarabivuze kubijanye n'abasore batibuka iwabo kuno kuri twe byaradutangaje dufite abasore benshi bari muri Amerika bagiye twegwe gatwasigaye mu gihugu twanga guta igihugu tukigumamwo tukinambiramwo duhura n'ibita byinshi igihugu tukigumamwo ariko tugatangazwa n'abari muri Kenya abasore b'abanyamurenge mwibuka iwanyu dukundi wacu kuko twegwe twarasigaye mubwire ico mwokora iwanyu mureke ku ifaranga muhamona mureke kuzikomeraho ifaranga n'ubusa ifaranga uzuzitanga ariko abantu bakagushimira hari umusore n'ukuri twashimiye uyu munsi twiriwe tumuvuga turanezerwa none namwe abasore bari muri Amerika n'abari muri Kenya n'abari mu Rwanda mufite amafaranga mutwibuke twebwe twahuye n'ibita intambara zabaye zinshi inka zaradushize ariko ubu nyine mutwibuke mugira icyo mwokora iwacu wewe niko ushobora kubwira oye naje ndababwira ngo bamenye itorero ryabo bavukiyemo babashe kumenya ko uko ryo ryabareza ryo ribagejeje ahangaha babashe kwagura umurimo w'Imana bagize neza cyane bagize neza umusore Byishimo twe ntitumuza ariko twumvishije amateka yiba turishima cyane yakoze cyane ndetse n'abagenzi biwe babashe kutumenya kuko twebwe ntacyo ubundi Byishimo wakoze ibi ngibi niho akigenda ariko bagiye mbere turabasaba kutwibuka kabisa bakore nabo nkuko Byishimo yakoze bongereho kubyo yakoze ubundi muzabisanga aho muri niwe abandi aho muri ni gihe gito muhafite cyangwa se kirekire ariko niwe abandi nubwo mwohatura nubwo mwohasazira niwe abandi ariko ibyo mukora hano ni iwanyu hariho abasaza banyu hariho abakecuru banyu hariho abanyagosenge n'abashiki banyu asigaye tubasaba kuduteza imbere murakoze nakigira amazina yanje banita Gasita Nelson ariko cyane cyane bakunze kunita Gatutsi nasengeye hano kuri Gitavi imyaka myinshi nabayeho umuyobozi w'ikorari imyaka myinshi korana na bene data abo twakoranye mu gihe cyatambutse ntabakiri hano bageze mu bihugu bigiye bitandukana bamwe bari mu Buraya abandi bari Amerika abandi bari mu yandi marejo ya DRC ariko kandi turishimye cyane kubona Byishimo yadukoreye igikogwa kingana kikingiki twishimye cyane mu buryo ntabwo nkukubwira no kuvuga ko uri amwana yakoze ibintu z'ubutware bwinshi aho ababyeyi bose aba mama aba papa abasore abantu bose ingero zose z'abantu zateranye muri rusengero rw'umunsi wa none bishimye cyane kandi bagaragaje kumwifuriza umugisha ku Mana kubera yuko dufite abantu benshi bari hanze ariko badashobora gutekereza iwabo ariko iyo umwana atekereje ababyeyi yasize agatekereza kwakorereka kwa kimeze nk'iki agatekereza ni iwabo agatekereza n'abandi bagenzi be abasore yasize nanone bagikiri mu gihugu
agakore kwa kimese tukareka kumushimira turamushimiye cyane yakoze ibintu zinashikirwa twongera tunabwira abagenzi bacu nabo bari America bari hanze bafite ubushobozi murabona ino twageze ubushobozi bukeya kuko mubizi mwese mugende mubibona ku maresoci n'andi aho abantu batakigira uduka nizo twakoragaho batakigira ihene izo zose byaranyazwe ariko nanone ubwo Imana yakinzira y'abana bacu kabajana hanze ahantu baba bafite tuzi twiza bitwarika kubabwira ati nanone nimukomeze mukomereza hangaha uyu atuguriye mixer bafrez ibiri ndetse na generateur na microphone isandetse yo kurimbiraho aka none turifuza yuko bona tugurira amadrum bakatugurira amadrum amakitar kugira ngo nanone dukomeze tuzamure standard mu rusengero rwacu ndetse nabagura namasima bakagura namasima zo babyiza cyane kugira ngo dusimante no rusengero mu kugenda baratugoye murakoze bwana jumu hanyuma nk'umuririmbyi uyu munsi mwagira amahirwe kuba mwabonye maestrima tubwiye amazina yawe hanyuma ubwire icyo uvuga ku muntu wabagire neza uyu munsi sawa amazina yanje banita Ndayisaba Rukama Fabien ngo rero ndi umuririmbyi userukiriye korali ya paruwase Gushini hagati aho ngaho turashaka gushimira mwene data byishimo waduteye agateka mu gikorwa cyo kuzamura uburirimbyi kuri none kawe duhaye maestrima agezweho uyu munsi tukaba twishimye tukaba twateye intambwe mwene data byishimo turamushimira hamwe n'umuryango wiwe wose ntitwabone ko twayivuga kuko byadusize kugira ngo tuyivuge bwo cyagukira ariko turamushimira cyane ngo iwe n'umuryango wiwe Imana ibagure kandi ikomeze ibaheze umugisha mwinshi kigira kabiri turakangurira abandi bana bacu abandi basore bacu bose barahanga bagiye bakora hano hantu ariko kuri ubu barahandi tukaba tubakangurira namwe kugira icyo mwakora kugira ngo mwibuke iwanyu kuko nicyo cyangombwa kandi nicyo kingira kamaro n'inugurutso gwiza no kwibuka iwanyu tukaba tubashimiye cyane kuzoguma gutekereza gukora nka byishimo Imana ibamushe urabutse amazina yawe mazina yashimitwa neza ya katabaze nyapiko n'umuturage wa Kitafe ubanyikaje uyu munsi wa none mbere ya byose tubaje gushimira Imana itubeshejeho abana bacu bagiye hanze ariko cyane dukomeje gushimira byishimo ubayo wa mbere kudukorera umurimo ungana gutya kugura ibyombo by'ikanisa yatekereje ibintu binini bihambaye dushimiye ko agize neza uwo mugambi w'Imana n'isezerano ry'Imana rikaba rimuciyemo uyu munsi wa none Imana ikabidusohoresha twishimye uyu munsi wa none iri yinga yabaye inga ridasanzwe kuri Gitafe twateranye n'izindi nshuti zacu abo twabanye mu ikanisa bakiraha twishimye icyo tubwiye kubasaba abana bacu mwadusize hari iwacu kuri Gitafe muri minembwe muzi ko twayigiremo ibibazo twahuye n'ibyaha ariko hamwe n'Imana yo mu ijuru abana bari hanze baraturishije baratumesheje nibo batumye dutura kuri iyi misozi turabashimiye ikigeretse ku cyane dushimiye inzu ya byishimo n'umugore we n'urubyaro rwiwe turabashimiye cyane mwatekereje neza mwasariye neza gukora umurimo w'Imana ungana gutya ni ukuri twabishimye cyane kandi twanezerewe mwatwibukije byinshi byatambutse twabyibutse ariko tugusabiye umugisha w'Imana hamwe n'urugo rwawe ubundi uko nyine mugenzi wanje amaze kubagwira turakeye byacu bikure gusimandwa kandi abandi nabo bagiye dufite abana benshi bamaze kugera muri ibyo bihugu muze mwibuka gukorera Imana mwibuke imuhira ikanisa muzorisimante ikanisa murigirire neza igire isuku kugira ngo ibyo byose tubizabikundana n'ubutaha bikunda isuku turabashimiye n'abandi batari batekereza ibyo bintu batagize icyo gitekerezo nabo bazagitekereza gukora umurimo w'Imana kandi muze mwibuka iwacu turabashimiye cyane Imana ibahereze umugisha ndi kubona undi muzehe ahangaha muzehe muraho neza amazina yitwa Rubimbi Josephania umusaza waha kuri Gitafe turi hano imbere yawe kugira ngo dushimire umusore umwe hariya n'abandi tutibagiwe n'abandi bakoze ibindi imbere hari n'abandi bubatse umukinyiro
nabo turabashimiye cyane barimo Maradona barimo Nyagikundiro abo ngabo nabo ntitwobibagirwa nabo turabashimiye ku gikorwa cy'uno munsi dushimiye byishimo wabonye kuko abana abahungu abakobwa abasore bose badafite ibyombo byo kuririmba ariko akaba biyemeje akabibagurira turamushimiye Imana imuhumugisha Imana imugasange ku gitekerezo kizaza ariko nanone bamenye ko aho turi niwa mukungugu basize tukaba twifuza ngo biriya byombo tibikangirike hejuru mukungugu nakomeze ariko aratangira Imana yiwe akangurira n'ababo bibagiwe abibutsa itorero ry'ababyaye bongere batwohereza amasima tusimante itorero rimere neza twubatse riteze imbere barakoze tubashimira cyane ushimira n'umugore nyine wamuteye inkunga bagafatikanya bakakora icyo gikorwa tuti umwana wiwe tumuhaye umugisha mu maronko yiwe yose aronka no mu buzima bwiwe Imana ikaze Amere ni ya nyandamutswa umuturage wa hano manyenganje baje gushima Imana kuzi Imana yadukoreye Imana yatanze impano niyo twaje kureba niyo munezero dufite nizo byishimo dufite impano yabake impano y'ibyombo byo gukoresha byo kuvuga ubutumwa by'abasore bazaza bavuga ubutumwa abana bacu Imana ishimwe cyane Imana yakoze umurimo twabonye ibintu bikomeye Imana yatukoreye kandi dushimiye Imana kuri byishimo ayo masezerano kwari tuyafite ariko dushimiye Imana kuko ayo masezerano aciyemo umwana wacu byishimo akaba ari we yadusohoreje kuri uyu musozi Imana ibyo yari yaratubwiye twabibonye Imana itangiye kubiduhereza turamushimiye tumuhaye umugisha mu rugo rwiwe no mu byifuzo byiwe Imana imwivangemo imuheza umugisha kandi yibutse n'abari abandi bose bari kumwe bagiye nabo Imana ibigutse nawe yakora uwo murimo ubundi kandi bino byombo twabonye byanga ubucafu byanga ibintu bimeze nabi turi mu mukungugu turi mu ivumbi nanone bari abana bacu bari nabo bagiye Imana yakiriye inzira nayo Imana ibahereza uwo mutima gukora nk'ibi byishimo yakoze Imana ibagirire neza nk'abashedera ke bavuye ngo ari abagabo niwe mugabo mukuru kuri gitafe wagiye ubona wa turamwifuriza kugira ngo adusimantire ikanisa atange kugira ngo kiriya byombo bigire isuku tubahaye umugisha kandi tubahaye ngo bifuze neza batekereze neza bagire n'umugambi mwiza Imana izawivangemo turabashimiye abana bacu turagushimiye byishimo n'umuryango wawe we wakoze uwo murimo ugende usanze ibintu z'abandi ugende ubigutse kugira ngo nabo bakore umurimo nk'uyu